N'iyo phone nkagira utuntu nirebera. Sawa. Maze telefone yanjye igihe wowe ucata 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 byibuze na bizina hari ubwo wari wambwiye ngo ninakore n'5000 telefone gukora kuri telefoni iki ikintu cyose meza ah mbese rero. Ariko papa, uno munsi uriya mukozi yatetse neza kabisa. Ibi biryo biraryoshye. Biraryoshye biraryoshye ntabwo Kugeza ubwo uno munsi noneho sinzi ukuntu yatetse ariko n'ubundi byabaga ari byiza. Mperuka kurya bino biryo mama agihari. Wa mugeni. Papa, basesure. Mama kiri hano si waba ku mpande ukabwira ngo mama umusaga y'undi mugabo ukabwira iki n'iki ndetse gukora ibintu by'ubugoryi ngo nta gakinyizera none nari gukora iki mu gihe wamaze kumenya ko natamwizera ntamurambiwe ari njye mugabo wanjye we mwana wakoraga iki ntabwo ruraga wicaye utazi kujya he uzamarira nariraga mu buriri umugabo nahoraga ndira amanywa nijoro wa mubyumve se mana. Ese ubundi bamwirukanira bike murekera hano? Irya cyangwa ubireke ariko icyo nakubwira cyo ugabanye umunwa ubuntu bw'ubugambo ubugambo siko wagira ngo wabyawe n'igiti ntabwo wagira ntabwo uri umwana wanjye nzi uhora uhora ubutura. Umuntu uko yajyaga mu bandi bagabo none se nyine nimba utamuhagije nimba utamuhagaburira ngo ahage. Iyo ngeso ntutayicikaho yo kuzamura umunwa ukawugira nk'uw'imbeba yo gukuraho umwana. Si ubu koko wankandiye subscribe bro, ihangane unkandiye subscribe siko umuntu utakanze subscribe rwose uri kunyiba uri kunyiba. Kanda subscribe ubwire mama kande subscribe ubwire papa kande subscribe ubwire mukuru kande subscribe ubundi noneho ninzamuka nete bashyire ibirere Nigisoni wibuke ko Nigisoni ari hafi ya Nyagiso. Nigisoni ni murumuna wa Nyagiso ku izina akazina kanjye banza ari muri ubwo akanjye niko gakuru ahubwo sinzi ukuntu gatoya yansize ko ni Nyagiso njye bakanyita Nigiso urumva ko ahantu we nagufata bro nagira ngo ubwire mani rumanganye n'umwanda subscribe likinga unasharinge kuko ubu ngubu noneho ibintu byabaye ibindi bindi tugiye gutangira dutwike ewan ibintu ni moto moto.